Nimugire amahoro mwese abateze amatwi Rugigana Kiyonga Official. Imana ibahe umugisha mwese abakomeje kudutera inkunga mukora subscribe, like, share na comment. Uyu munsi ngiye kubagezaho umugani w'ubushwiriri. Ubushwiriri bwari bufite se yarabubyaye ari butandatu, hanyuma arapfa. Umunsi umwe bwigira inama buti tujye guhakirwa inka. Ubushwiriri bujya guhakwa. Bumaze kugabana inka imwe burataha. Busohoye bujya inama buti turye iyi nka, nitumara kuyirya dusubire kwa databuja aduhe iyindi. Bwakoreraga inda gusa, ndanimbira akabi. Inama yo kurya inka imaze kunoga, ubushwiriri butoranya imirimo. Kamwe kati ndajya gusenya inkwi, akandi kati ndajya gukura amashyiga, akandi kati ndajya kurahura, akandi kati ndajya kuvoma. Tubiri, agakuru na gato, dusigara aho. Kamwe kati ndabaga, akandi kati ndagufasha. Gusa gato ubuntu butandatu bungana kurusigo naka. Ubushwiriri bujya ku mirimo yabwo. Ubwasigaye imuhira, inka burayica burayibaga, inyama buzigira neza buratondora. Ubwari bwagiye ntibwagaruka. Akari kagiye gusenya kagize ngo karavuna urukwi, kanyerera impagarane karapfa. Amaguru y'imigata nka ntuza. Akagiye kuvoma kabona igicucu cyako mu mazi, kati yewe wa mwana we, uri mu mazi urakora iki? Reka nze nkukubite. Karasimbuka kitera mu mazi, kamera nkeri karapfa. Agakecuru kiyo urebye mu ndorerwamo. Akari kagiye gukura amashyiga akitura hejuru karapfa. Akari kagiye kurahura kagenda kiruka karanyerera kikubita hasi ntagarane nako karapfa. Hahuhaga se n'umuyaga cyangwa haranyerera. Aka gatanu n'aka gatandatu twa tundi twasigaye imuhira, tubonye ko twarangije kubaga tugategereza utundi ntitutubone, turibwira tuti ahari babonye ibyo birira ntibazi. Kamwe kati ngiye gushaka uwagiye gusenya, nimubona ndajya gushaka n'abandi. Akandi kati ngiye gushaka uwagiye kuvoma, nimubona ndajya gushaka n'abandi. Akari kagiye gushaka uwagiye kuvoma karora mu mazi kabona igicucu cyako, kagira ngo ni wa wundi urimo, karavuga kati ubonye igihe wagiriye kuvoma ukaba ugejeje iki gihe utaraza, dore twabuze icyo dutekesha inyama, naho wowe wibereye mu mazi, henga nze ngo kubitiremo. Agashwiriri koko. Karasimbuka no mu mazi ngo dumburi, kagenda gatyo karapfa. Akari kagiye gushaka akagiye gutashya, kakabona kari mu nzira gatandaraje, katazi ko kapfuye, kati niki gituma waheranye inkwi tukaba twabuze icyo dutekesha, twarangije kubaga kare, naho wowe wigaramiye mu nzira nta soni. Karabonagara. Undi mwana yaguye ntagarane na reka nze tubonane. Kagenda kiruka gakuba ijosi karapfa. Izo nyama ninde waziriye ko matunguka sha inka koko. Udushwiriri turimbuka dutyo, ntasigara nako kubara inkuru. Inyama ziribwa n'ibisiga senge wahera. Birababaje gusa. Bakunzi ba Rugigana Kiyonga Official mudukurikira, Imana ibahe umugisha.